nyine kunywa inzoga si nko kunywa ji cyese nko kunywa amata wapi none se amata akozwe ibikoma bikozwe mu biki n'ibiki ntabwo bikozwe muri alcool ntabwo birimo alcool oya irimo alcool irimo so uvuze ngo inzoga yagukoresha icyaha so uvuze ngo inzoga yagukoresha icyaha wanyweye nyinshi amata wayanywa menshi akagukoresha icyaha ahubwo wanapfa sino gukoresha icyaha ahubwo wapfa uzabigerageze se wapfa wahita urwara ikibagari cyangwa uzarya ibiryo byinshi bere ko bitakumerera nabi Kwikanze mwana muri wagira ngo ubone inyuka. Iki gishake ndakiriye kubera ko ndi kugikoresha icyo bakizaniye. Nagendaga inyuma ya ruwini. Ugishaka kukirya? Mfite ikindi kinini hariya mu modoka. Gasonga. Baragafuso barakuri. okay umugore wapiga nzenze yitwa Umugore wapiga nzenze bamwita Mama Kiri. Mama Kiri bavuga neza ukavuga gute Kiri wa nzenze. Ntaza kuri moto. Ivari bwajya ku moto. ntakazi none usanga yagiye umva rushikiro nyene no kuvuga uyu muntu aragutwara kundi twabivuga urabo yatsinda gikapu ntacyo urumva umugaruri umuhaye bingahe 5 umuhaye 5 urabibona aragu noneho urakata wowe uramuvugisha kwa kundi umubwira uti kusize kasike nyamuneka kutangaruriye ibiki byose motari kutangaruriye wangaruriye amafaranga yanjye motari kutangaruriye usize kasike yawe agumye yagisa kasike ariko uyivuge nyuma ubona arenza ubo nyine kuko agiye kukuzamura guparike hariya narangiza ahita yikatira yizi ubwo ari gukatari uraba urimo kumubwira uti nyamuneka ntabwo ngaruriye amafaranga nanjye kwishyura mitiweli amafaranga nanjye kwishyura mitiweli none arayirukankanye ubuse umva mfasha nsayidira bihagararemo rwose ntibikize umva ntahagarara ku muhanda hari moto igiye kunyuraho aranyibye ntangaruriye haza urambaza purake ubwo ngubwo ngewe nagendaga ndeba inyuma mwitambika nyuma yaho rero arahita agaruka aje kugira gute ufata kasike mubaze igihe wowe yiteze kandi ubundi biba bigaragara cyane ari kwisha nigaragara wowe naza nyine ongera uparike nyine yari arimo kumpamagara wagera uparike yewe niwe ubikubaza ubuse wari ugiye utangaruriye wirukanka ntabwo buriya wari ubyibutse sinkubwiye ukangira utya kuko ni nkubwa ni bahagarara urahita ugenda ugira uti ndakatangaruke ipenye ijyawe ubwo nanjye ntegereza ndakatangaruke nayo mfite ubu wicara gusa story kandi kwara kumuhaga oya wibeshye urangiza ati sinarinzi za kamani kumutsima mana bura n'ubucucu wapi akubishije iki amana ngameze nk'umumotari wa ninjoro noneho ndakwishyura ntarayikuramo uri kugenda namara kukwishyuraho urahita uzinga buke buke wigendera bajya babidukura abamotari Ngwiki umva ngewe umumotari yabinkoreye Sonatibe ari ku rusengero kuri umuhanda w'amabuye umumotari ndagenda turaparika navuga reka nihagarike ubwo nari mvuye ahantu maze kunywa akaji nambukanye umuhanda napfuye kwambuka umuhanda ukabona ko nyine apanze ikintu pana guhita agira jana kwisa asa muri kwisaka ashaka amafaranga nyine none akagiramo agahita agenda kandi ngiye akana ko kugira nyine ko guseka nyine kandi ntashakaga yuko akuramo iriya kasike nta nubwo niriwe ngewe mbaza nta nubwo navuze ngo ibi na purake nagiye kugaruka purake yayo batamumenye ku buryo tumubona nyuma nta kibazo wowe uragira gutyo ahubwo naguhereza 5 nakuramo mu mufuka
reka turebe ko ntabwo turebe reba mu mufuka uko nakuramo murebe mu maso noneho ntabwo yabibona uyafatira hirya ku kaboko uyarambura uhita ufata baramufite ndimbati wumvise sawa katareba barajya he baramanuka ubundi nibyo ariko jyaho ndima jyaho mugenda hano cyangwa kata aho wamugura dushutinze epizode umumotari yambura umugenzi haza umuntu w'umuturage ahita ajya gufata umumotari yaba atari kuri moto ahubwo nari mparitse gatoya iyo nsa nk'ugira atubwira muhumura naje umva iyo nsa nk'uparika sinkati ipine ngo ngaruke ndebe hano yari gusubira inyuma bwomba kanira waragarutse naya irimo Yesu irimo waje kwigungira hano niyo ndimo ndawasa ndi hafi y'urwarwa ya n'urwina ntabwo ari urwagwa okay ni Yesu ubu nakura inyama aha bino nkwereke amburira kakaboro iki cyuma gikuremo noneho cyangwa igiti ni kirekire igiti ni kirekire oya ariko nyine uruhabuzo ntabwo bakoresha icyuma gutya noneho zirikeho gahambire wiriya muza sasa ejo tuzatabura se oya bya bitoki surutaze nk'amezi abiri ntabwo waba rwaragize kuki biriya biyoga bimara imyaka byinshi ko hari ibyo mbona ngo biba bimaze nk'imyaka nyine urabona nk'iriya wayine nyine iri mu icupa bakagumya bayibitse yaje wamutipera noneho hari icyo ko nshaka ko bagira dukinana n'ubundi hano mwereke ugiye ugakora wenyine gukora agakoresheje wowe ndashaka gukoresha byose ari urugero none se abantu ushaka guca nk'amakoma nk'angahe ruwi reba nyine ukuntu ushaka kubikora ugasetinga aho turi buganirire nciyiri urumva nyine ni nkaho ndimo kugenda ndeberera ibitoki byanjye kwa ngo bitazagira nciyiri ndaje nciye n'irindi ari burundi rwagwa se ejo tuzaterura noneho wowe akabanzaniye mu gacuma tukaganira iyo fanta yishyiriye mwaho urayuye umusaza kana ariko niko kabanda cyagiye bamuhamagara aka ngaka bamamagara kuri telefone iki tukazahita tubona hano njyewe ndumva wowe wamfata ndi guca ayo makoma 1 2 3 4 n'ubundi turaza kuyapfunyikamo ya myumba 1 2 3 4 noneho nkabona nzanye iki agacuma noneho wowe numamagara uti papa sava uraguma hariya haruguru bite nkubwire waje mbese bite mva muri shuri ndarubonye ari kuri urwagwa n'umurongo oya ibyo turabivuga twicaye sibyo byiza
kurubona ni umurongo. hariya nyine bari turi kubaka turakomezana none twakugira nyine oya wikwegereza hirya aharangiye kubaka nyine hirya Hariya. utadushyize byamaze nirinda Bagwaye sound ukaburirimba makaririmbo ku. N'ubundi se si biri. Musa. Nuwe ntago birimo. Eh? Nubundi sound iri hano singurimo. Enjoying. Sikuri kwiyahuza ibisheke mwana. Haruzana atarisohoye. Ntabwo mwicarana se genda hariya. Oya nubundi yawe. mwicarane kuko ni kata noneho ngiye kukubaza Wazanye mutumba, zanze mutumba tushyira hano webere kugira. ese wowe ngutumye amacupa abiri uzanamo agace k'igikoni yambikira ayo makoma ariko wenda yashaka Umuriro wo. muri iyo nzu nyine ni kwa muganga